weekend byabaye ngombwa ko nsohokera ku karwa ahantu nsanga hari ndazatanje ku matakofo ewana narubye kubera nyine gukubitwa nta duceri urumva bono wakunize nini yeah mungu w'abanyarwanda nzabaga ntaki uyu munega yica nabi cyane yagiye kurango akanje ushungisha akareba ibigwi byanjye ubundi nuko nguko bahita ntinya tara bibona nyine tu akanje ubu nta mwana urabya ntanu mwana nabuze umubebi nabyarana nawe tu inshuro zose warongoye nawe man ndifuza kubyarana na Ketty Bashabe. Twongeye kubasuhuza mwebwe mwese mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu nanone kandi turi muri kimwe pabo ahantu heza cyane Godman Rwanda Godman umva n'ubundi nk'ibisanzwe ndespi panda turi muri kimwe pabo nkuko mubireba na ahantu heza cyane ahantu wasohokera ahantu ho kurira ubuzima ahantu heza cyane ku nkengero z'icyaga cya Kivu ni mu burengerazuba bw'igihugu cy'u Rwanda mu karere ka Karongi na ahantu heza mu mujyi wa Karongi hagaragara neza cyane so Godman Rwanda tuba turi kumwe TV show n'umusaza anaitwa Wakanjo aka Shongesha kutoka Kinshasa man Kinshasa uturuka Kinshasa Kinshasa hapo kwa Wilson man Wilson Wilongoba yes niyo njoo Wakanjo ni alisha toka Kinshasa akafika hapo kwa ikimwe yeah enjoy kaendelea tu usikuvugira ingara ingara ozoya lingala ya ozo toke mabembe na ye atu bimisa makambo na ye yo ozoya niyo tu tujye gukora microphone check 1 2 1 2 1 2 1 2 ishururimbi twumvikana aho twese oji tuve kinyaru tuve kugiswayire none ho turi kumwe n'uyu Godman Rwanda n'umurapera akaba n'umuririmbyi ngo na afrobeat byose ajya bikora cyane umuhungu w'abanyarwanda none tujye gutangira twibwira abantu badukurikiye tujye guhera kuri Godman Rwanda n'ubwo tumuzi ko yitwa Godman aratubwira n'ibindi bigiye bikurikiyeho atubwire muri muzika noneho turaza tujya kuri wa Kanjo atubwira nawe ibye yes let's go asebwira ni tuvizi intebe itari ya ikwami ingoma mpinyi tuyuwaje ibyo wibwese nibihe dore twaje muhagaze fiya duhuke twende tujye imbere cyane hiperi cyane udafite icyazi nahuke naduhumwa nyamaze dutwike Godman niwe waje umukura makote muzinge ina nazanye mu byonde nimusenge maze zikunde pa let's go Godman Rwanda. Yes, ngo bamwita Godman Rwanda. Umuhugu w'abanyarwanda Kenny, East Africa n'u Rwanda. Dekagenda. Yeah. Godman. Uri kumwuka ufite umwuka uri hejuru cyane. Ese ibi bintu bikura he mane? Ko ufite umwuka uri hejuru cyane. Ibi boro nyine ni impano nyine rurema aba yarakwihereye tu. Ni mana aba yarakwihereye impano ukayikoresha. Kabisa. Ukaba ufite imyuka ukarapa mane buri mwijuru buri hejuru cyane yewana mbande hejuru cyane andi mazina yawe uretse Godman Rwanda naya yewana mazina yanjye ubundi mazina yanjye y'ababyeyi nitwa Godfrey nawe yirusha amaboko ehe nawe yirusha amaboko Godfrey nawe yirusha amaboko kabisa ubundi ugahita ukira ngo Godman Rwanda the Godfrey man Rwanda none tugiye kujya kuri Wakanjo ngo ni izina deje bamuhimba wundi atubwire nandi mazina ye okay ya sina langu kwa wazazi wenu anaitwa Tambula ni engeni lugha lingala ni kutoka hapo Kinshasa mimi nikifika hapo Rwanda kwa kimwe ewana mika ona hapo ni mzuri sana tu ya nafurahi kufika hapo tu Wakanjo sasa ni mtu anatapenda kufurahi kila wakati. Ewana.
nibyo nyibyo tu akanjo ni umuntu uraho gaho urabizi nyine arakana ari mfite muri imisi ariko barakanyibye mane banyibye cyubahiro tu cyubahiro cyubahiro barakinyibye sha man icyo mfite nsigaye urabona nsigaye ngitwara mu ikofi kugira nyine batazanyinjira nako bakagakura muti wasigaranye sigaye gatwara mu gakapu sigaye urabona ama being ni menshi nitsa zitu eh urabona mvuye guhigira ahantu ntago naraye imihanda man imihari ni myinshi tu eh urumva nahuye n'umuntu hafi ahangaha ku muhanda arasohokeye kuri kimwe mani yaneye jido narindi kumubaza ati bimeze bite yaneye jido mani nisanze ahantu nawe ntashobora kukubwira aka kanya byari bimeze fo wakanjo rero ok wakanjo nene nagiye kwihigira indaya mani was a beach in the no mfite uwo nzisangamo urumva tuba dufite akavumo tugomba guhuriramo tugakora ikintu cyitwa show noneho nimugoroba arabize hari muri weekend byabaye ngombwa ko nsohokera ku karwa ahantu nsanga hari ndaza atanje ku matakofo ewana narubye kubera nyine gukubitwa nta duceri urumva ngo bintu byabo bihenze bya atari wizirika ronge none ndagira ngo ongere ugarurire iyo story man man iyo story uracyayibuka se narinzi yuko wamereje iyo story utazayigarura none ahantu mfatiye ni ibi ngibi kwe kijizari insazi urumva kiji nayo niberaga ahantu kari kwe urumva ahantu ngo ni mu biguti ya man Yagenze gute kinsha sabura naje ku Gataro oji mana agataro ayo abantu bigikora arahantu bigikora naho nyindege zikora impanuka cyane kandi ara urabizi kwambuka ari amashamba ari ha batipe banutse ewan ngiro nahisemo gutega Gataro ndaza ntunda ndaza ngeze Kigali nkwamiraho ngaho nkomeza cakaza utaruka kugejeje Agataro kanyiriza hariya kuri mo Kigali hejuru n'ubu ngubu niho gaparitse mo Kigali kaba kake gutegereje kazagusubiza yewe akabona usurumva cyane urumva sanu uparitse modoka yawe nago ugomba kujya kure okay man Kigali karongiro buriya nago babimenyereye tu ako ngako nzakaza naraga hezo nk'akantu batarabona ubundi kageze bamenye uriya ninde mu innovation ujaho ngaho kweri wakanjo shongesha wakanjo guturuka Kinshasa wakanjo shongesha aka Karongi district baba nayo karongi wasanze bimeza bite wakanjo
karongi imana ndumva iri kuba uburyohe nubwo bankoreye biriya ariko mana karongi no so umuntu wakunize wamumenye wapi wapi narindi mu gifuri cya danje byatari byatari ariko ndaza kumushaka tu mfite abamemba zihirya aho ngaho mu kanya baramungezaho bajenti babiri mu kabeza yari ari ku nzizi niba twasangiye umugore abibwire niba namumwatsa bimbwire ariko ngenzi yuko mani ntakiri reka tujye kuri Godman Rwanda none umunyamuziki akora umuziki w'abanyarwanda umubobo w'abanyarwanda umuhungu w'abanyarwanda umuhungu w'abanyarwanda nibyo cyane abanyarwanda ngo barakwikundira ngo n'ukuntu uri kumyuka urapa hejuru cyane abantu barabikunze cyane kuntu uririmba kuntu rapa ngo na afrobeat rimwe na rimwe ujye uyikora so ngo hangara indirimbo nyinshi ngo wagiye ukora ubushize baratubwiye ugenda utubwira n'imirongo wagiye ukora ese ubu nta yindi ndirimbo teganya noneho mwiminsi cyane indirimbo mwiminsi kabisa ewana zirahari zirahari ziri kuza nk'eshatu kabisa bazitegura abantu bacu kabisa indirimbo zirahari imbere indirimbo zirahari imbere bari buri gutegura ese urakorera mu studio noneho ewe bantu ubu ngubu ndi gupanga gukorera mu masto ari heavy kabisa ari hejuru cyane yego turacyabirimo turacyabirimo abahungu bari kubikurikirana ariko ewe bantu we come we giri kabisa uri kubategurira imiziki uri kubategurira imizigo ese ni hip hop none uri bongere gukora cyangwa ni afrobeat ewe bantu kuri inshuro rero mfite boro ariko ni bonus y'imizigo itatu ngiye kubakubita yego hagomba kuba harimo drill y'umuriro ewe bantu harimo afrobeat imirizindi yego ewe bantu harimo na trap pop ya danje pop ya danje oji ne no kuvuga ngo wavuye waratubwiye ko wavuye ngo za rusizi ewe bantu aho niho mu kabisa niho mu niho hudu none ukivika irusizi ukazi karongi ninde muhanze noneho ikarongi wahasanze ukavuga ati aba bantu barabizi ewana ngiye mvuye muri hudu zanjye kabisa naciye muri hudu nyinshi cyane ngenda ndeba abasenseyi baho babikora mu miziki kabisa babyumva yego ariko hano kebiwayi naho ewana hari abahungu bashona tu ni nkande watubwira nk'amazina akamenshoninga nk'amazina nk'abiri cyangwa atatu wabonye abishoboye to the top maniga hari umuji wanjye hari umuji wanjye bita tribi tribi ewa na kabisa no hano mu bwishyura kabisa yego ewa nabayoboye neza cyane akora izindi ndirimbo zimeze zite ni hip hop akora Madrid ari hejuru cyane yego ataramenyekana mu Rwanda arenze akora drill zindi no kubahuza wowe nawe noneho tukareba bato yawe nawe bato yawe bimeze kabisa uwo muhungu ni mubi cyane ya respect to my boy tribi ewa na to the second hakazo bita karisimbi karisimbi ewa ndubi karisimbi ngabahogoza bro uwo mupeti abantu batamuze yego mumwitege kabisa ni mubi cyane bro karisimbi wari hafi no gusohora ikindi kiririmbo hafi ngo yaratubwiye ngo arasohora indirimbo vuba akora byananiranye bro bya bintu byananiranye kabisa bikora abahungu bake hano mu kiro gihugu yego za styles zirenze za styles zirenze hakaza n'abandi bakoboyi benshi maniga tomorrow shout out ewa icyo nakwibariza murateganya iki kugira ngo mwishyire hamwe none mu mwazamura umuziki wenda wa karongi ewa hari ikintu cyitwa Western Hot Zone iyo ni none ukuntu mwishyize hamwe none iyo boro hari genge none ikubiye yitwa West Gang none iyo West Gang rero nayo irakubiye nyine ni boro ya hano ni amagenge yose y'ikarongi karongi turu noneho iri mu type bita Godman Rwanda niwe yo n'umuniga bita polivara ewa n'abapampe bamuzi baramuzi shalawa tumaniga poli ewa ari mubi cyane dufitanye imizigo ewa dufatanye imizigo igera nko kuri ibiri ibiri yose mwakoranye ni mubi cyane bro ndashaka ko uzabazana wenda mu gutegura noneho tukababona muri kumwe noneho mugakora ikintu mukiyereka abanyarwanda sha West Gang noneho ari abakoboye noneho mba narakimpa chaki faranga chaka gutsinda hey pa Godman Rwanda Godman Rwanda abaduhaye akapera pa
Kuri hip hop ye. Yeah. Godman Rwanda nibyo ari kugenda duha kapera nyuza munci. Noneho twagera twumva no mu papa wacu. Agenda tubwira rya tubwiye ko yitwa? Shongesha. Kanjo. Shongesha bundi bivuze iki mana? Shongesha utakubwiye ngo shongesha bundi umuntu ukunda imyaka to. Shongesha no umuntu ukunda ibyo kurya. Shongesha aradya mana ibya atari. Ucyana. Uko ndya abana niki cyo yego uri umukapo wihaye uri umukapo we bana abantu barambwiye ngo urangwa cyane aho kurya ho ibyishimo byanjye sinakubwiye ngo biba mu ndeba yicupa ukongeraho ibyo kurya ibiryo none akongeraho naba urumva uri umunyabiceri wihaye ubugomba kwita mu bro byaratuvunye tu ibaze nawe from Kinshasa to KGL to KBY hano niho turira yacu ri kumaze imana tuvigone nyinshi cyane ubu tuba twaravuye tuba twaraturutse za Rusizi ewana tugendera kumaze ntabyo kwikoza ku butaka ni kumaze tukagera igisenyi twagera igisenyi tugafata ewana never Imana uzarabana bo kumayaga bambwiraga ko mu Rwanda undi hatemba mata n'ubukitu hako narageze nyimara ko hagera ahantu na paritse benzi yange ya Gataro hirya yanakubwiye nsanga Rwanda ruhatemba abana ndagaza abana gusa itembera n'amatara yaka kabisa cyo ngiyundi twe duhita tukubwira ati turashaka indabo kubera indabo nyine n'abana muri nenge za gikongo manite abana ni indabo kubera ko umukongomani yagiye kuguha akantu narukuna azirika kagozi nka hejuru y'igitanda urumva yamara none akazamura akaguru akagozi kari mu kaguru oje ukamukubitira akaguru kari hejuru mu kagozi niyo systeme ya wananzambe inshallah tu wa Congo mani na wa Congolese nago barabimenya mani nicyo kibazo bizangora kuyibumvisha tu ariko twahuye na panda niyo bagomba kumenyeka nagomba kubimenya iyo ngiye ibintu by'akagozi ayo nago turi kwibagiro mani Wanza baga naki uyu munega yica nabi cyane yagiye kurango akanjo shungisha akareba ibigwi byanjye ubundi nuko nguko bahita ntinya tarabibona nyine tu akanjo bo nta mwana urabya ahantu umwana nabuze umubebe nabyarana nawe tu inshuro zose warongoye nta muntu urabya man ndifuza kubyarana na Ketty Bashabe washabe narimwe se mana iri ku mubookinga tu mubookinga kimwe urumva umuhanzi dufite aha ngaha nawe azaba hari ariko bari bashonje bahishiwe tumutambikana hirya ni muri hado muri cya cyumba kiri Bashabe bazajya bakiyorera mu nduza mwibi Bashabe IP chamber zemera ko muvyara kimwe pub man twamaze kubibookinga twarabyemeranyije igisigaye n'ukubishira mu bikorwa tu arega ndi imbuto nziza mana imbuto nziza ngo wabyarana na Bashabe bikaba byiza umva nkubwire nta nubwo bamuha n'ubwe n'igihugu cy'ubunyarwanda kwa pi ase ufite imyaka nge mfite imyaka 33 33 utarabyara urumva tari n'umuyobozi mu basore banze utegure uzabyarana nawe kugeye urashaka uzabyarana n'umuyobozi mu basore sihakwe ushaka Bashabe akubi ubundi nicyo ngicyo nicyo wakanjo abereye hani Karongi kubakorera ikintu batigeze bagira ute ubundi bamenye ngo Karongi ni ikihe kintu cy'agasha kahabera babahanzi wabuze muri Kigali baza kwitsimba Karongi akaba ariho tubabone muri kimwe pap tubabonye gutyo nawe urabizi ni kava kubajyana muri loji nyine baba bashaka kuduceri two gukora iki kugira ngo imbuga zabo zimenyekane wakanjo shongesha iryo zina kurisubiramo byose kanjo shongesha wakanjo nuko ngo kwa hagaze okay muri make unsanze Karongi
kumazi kabisa Kigali nyine yanteye ishoti ariko ndashaka buri yari ukuntu uhunga ukuntu kugira ngo ugende uzagaruke utwi akoma niyo tinze barakwibagirwa nyine ugahita muri iyi minsi muri iyi minsi Kigali n'umundi ni wo murwa wacu kabisa bundi hano nari muri sama sama twayikore anga ubundi waratinze byari bishyushye tu Kigali wahaba se bihe byose no muri sama wahaba no muri sama no kuvuga ngo sama no kuva muri Kigali tumanuka tuhita tumanuka ya gisenyi ukamanukira gisenyi tukajya mu mazi turinda dushyika ikaronge turi mu mazi rekada ikaronge twahaga tukamanuka na Rusizi turi mu mazi ego tukoya tukagaruka KGL Godman baje bavuga ko abahanzi cyane cyane ngo iyo uri mu ntara ngo ntago wazamuka wewe uratekereza iki kuko abantu bavuga gutyo ewa uri mu ntara wazamuka kubera ko ngiye naturutse kure ndabiza ariko narabuse namaze kubikora reka abantu barakumenye mana ntago waburi kuri Panda TV uri gutwika uri kubahasho no nageze umbwire ngo byaranze ntago biranze gose byakanga byakwanga gute kandi ibintu byatangiye ntago babigomba kwanga vraiment warabitangiye nubundi umuziki wawe ugomba kuzamura paka ahubwo bari mu ntara bari talented kabisa yego kure hose waba uri kabisa ubugomba kubikora kandi bigakunda nduka bikora ku byapa mana ibyapa subizi yego nese nago gere igisenge ugasanga Davis ari ku cyapa mana kandi ari igisenge ni Kigali wabo wapi bamushyize ku byapa niyo nero se bamushyize ku byapa numbaga abapape bose mana hari ibyapa barabikorera kandi bakava muri hudu zitandukanye no kuvuga ngo kubera ubustari bwabo kubera izina bagiye babashyira ku byapa bari kwamamaza na Godman Rwanda Mumisiz nawo nago mereye ku byapa yego mereye kuri TV uhereye kuri TV bari gukureye bari gukureye ibyukora byose abana banyetege abanyarwanda baragukurikiye cyane kandi barifuza ko nawe azamuka kagafata saronho zibahumuriza imitima ewana zuzuye ubutumwa nk'umuhungu wabo nyine ne nk'umuhungu wawe that's right no kuvuga ngo Godman Rwanda kuri hip hop kuri afrobeat ibintu byose uraza kubaha mu minsi iri imbere banegereze bo gusa ndaje kandi nta gusubira inyuma natangiye yego komerezaho kabisa natwe nicyo tukwifuriza uzamuke kandi cyane uzamure idarapo abantu bakeka ko ngo mu ntara utazamukira bazamubereke ko byose bishoboka kabisa Godman Rwanda ngende kubikoraho shongeshe noneho sewe ari kudutegurira iki Godman Rwanda araguha ntimugura muguze yaguhenda tara yiwe ntimwe icuruzwa ku mihanda endi kava yiwe igurishwa menshi cyane kandi ahantu henshi hane hahenze eho uwo ni Godman Rwanda niwe nshatse kukubwira nitari zamukira ikarongi ariko cyane cyane ahantu wamusanga ni muri Kiwani Pub muri Kiwani Pub tara Panda TV show ahanga n'ahantu ashaka kuzamura tara z'abantu nyine bitewe na buri wese ukuntu ahagaze uko yiyumva nugera muri kimwe ibyifuzo byawe bizabitangiye kugera hehe ku ndunduro urumva rero wakanje shongesha Godman Rwanda yakubwiye iki groupe kiri aho ngaho gitwika imizigo kiri gutegura sinzi impamvu ahubwo no matage wakanje ujye ugerageza kuririmba wowe cyangwa kurapa kurapa hari igihe binsaba ariko tu kubera kubura ahantu mbikorera mana ugasanga tundiye mbaye down tara ya ukeka ko ufite niyi tara yanjye yabundi tara yanjye numva movie man wari ushaka kuzakina mu movie atari pornographer wapi shongesha yanabikuko wowe uzanshakire bamenye muhe tara yanjye uzamunshakire mu menye ushaka bamenye uzamunshakire muhe tara yanjye noneho nibwo uzamenya ngo wakanje ushongesha ni umuntu ari comedy wowe ni filime gusa moto gani na comedy nyine ze cyangwa se ni niki wabwira abanyarwanda dusoza ya comedy rero ya I'm danger man I'm the hit wakanje ushongesha I'm the hit in street karongi ya hamwe n'umuhungu wanyu danger man ibintu tuzabibagezaho tuko bikwiye mani nta kintu twakwima abantu baba bashaka kudukurikira tu
ya nundi wese ufite cyaka cyo kumenya wa kanjo cya Godman Karongi Kiwan w'i Rwanda Karongi Kiwan w'abanyarwanda ukaza ukatubwira ngo ikibuga cyanyu gihe gihagaze gite tukakwereka ikiri mu mutwe wacu yo dufite Godman yo nawe dusoreze utubwira ese urategurira iki abanyarwanda bakwitegeho iki ese ya mirongo urayisora cyangwa byarapfubye wabwire ewana ubugurutse rero ko ibintu bimeze ega Still no matter again, kunda cyane ariko vases on kwa kudi rwose kuzibaha ntago hagarara tujyamye tukabyuka mu gitondo muremye akindi umwuka wo guhumeka vases on ivubavu ni vubavuba ngiye buri munsi mba ngomba guhura n'abantu benshi cyane mama vases benshi cyane rwose kandi bizaba bigomba kurara bibaye bakwitege cyane no mu minsi za urabaha n'ibindi byinshi yeye on the screen man mutubona neza cyane gucya tubibaha fresh panda tv show yego urakoze cyane Godman wa Kanjo turi kumwe cyane murakoze cyane.